Jackie Sharon, njyewe ndabanza kugaya ubutumwa ntanga, ndabanza kugaya abamuha platform, abamutunga mikoro. Nahoze ndeba Iris imukoresha interview. Iris sinzi niba ari hano, mumumbwirire uriya niwe content creator we yabonye. Ni ibiki avuga yumva Iris? Ni ukuvuga ngo editorial line ye biriya nibyo yumva yageza ku Banyarwanda. Nahoze ndeba n'abantu bamukoresheje interview, nawe rega ngo asiga ahamagara press conference. Muze kureba mikoro zari zimuri imbere. Abo nibo nagaya, nkagaya n'ababikwirakwiza, nibo nagaya. Undi we ngira ngo ibyo uvugira ku mbuga nkoranyambaga bigaragaza uwo uriwe, level y'indero ufite, ukwiyubaha wowe muri wowe ufite.